nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo mu ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Luka. Muri icyo gihe ku munsi umwe w'isabato, Yesu anyura mu mirima yeze, abigishwa be bamamfuza amahundo y'ingano bayavungira mu ntoki barazirya. Abafarisayo bamwe baravuga bati, ni iki gituma mukora ibibujijwe ku isabato? Yesu arabasubiza ati, nimwasomye uko Dawudi yabigenjeje igihe yari ashonje we n'abo bari kumwe, uko yinjiye mu ngoro y'Imana agafata imigati y'umumuriko akayiryaho akayihaho n'abo bari kumwe, kandi yari igenewe abaherezabitambo bonyine. Nuko yungamo ati, umwana w'umuntu niwe mugenga w'isabato. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Bakristo bavandimwe, Kristo Yesu akuzwe. Kuza kwa Yesu hano ku isi kwatangije ibihe bishya, kwatangije uburyo bushya bwo kumva itegeko, kwatumye abantu bamenya ko itegeko ritarusha umuntu agaciro, ahubwo umuntu niwe urusha itegeko agaciro. Itegeko ribereyeho kurengera umuntu, ntiribereyeho kumukandamiza. Ibi Yesu abisobanuye atanga urugero rwa Dawudi, igihe byabaye ngombwa ashonje hamwe n'ingabo ze, hanyuma akinjira mu ngoro akarya ku migati yari igenewe abaherezabitambo bonyine, ndetse agaha n'izo ngabo ze. Ntago rero yari kwemera gupfa n'abo bari kumwe, agira ngo akunde arengere iryo tegeko, cyane ko abafarisayo bari barakabirije amategeko y'Imana. Ubundi ni amategeko cumi y'Imana, ariko bari baragiye bayongera bashyiramo andi menshi cyane, biragenda bihinduka amategeko 613. Ku buryo na hariya twumvise bavuga ngo bafashe ingano barazivunga, utwo twose twabaga turi mu mategeko. Rero nta gitegeko rigomba kubuza umuntu guhumeka. Ni gute rero wabuza abantu kurya ngo nuko ari ku isabato? Ikibi ko ari ugukora akazi, no kurya nabyo ni akazi. Babujije bariya bigishwa ba Yesu ngo bariye ku isabato, ariko nkuko nabibabwiraga na turiya tuntu bakoze, bafashe ingano bazivunze, utwo twose twabaga turi mu itegeko, ku buryo babigenzura byose bakavuga ngo buriya itegeko rirapfuye. Ikindi twakuramo ivanjiri ni uko nk'uko Dawudi yari umwami, bigatuma ibyo yakoze bidafatwa nk'icyaha. Niyo mpamvu Yesu yatanze urugero rwa Dawudi. Na Yesu ni umwami ndetse usumba abandi bose. Nkawe yavuze ati, niba ibyo ngibyo Dawudi yarabikoze mukabimwemerera ntimubifate nk'icyaha, ni gute njyewe mwene Dawudi nawe ni umwami ndetse usumba abandi, ni kuki njye nabikora mukabyita icyaha? Kuko byitwa ko ari nk'aho bariya bigishwa ba Yesu babikoze, ari Yesu ubibahereye uburenganzira. Yesu Kristo rero ni umugenga w'isabato nk'uko yabivuze. Umwana w'umuntu niwe mugenga w'isabato, ari hejuru y'amategeko. Ndetse kuriya kuvuga ngo umwana w'umuntu ubwabyo noneho biranarenze, ni ukuvuga ko ni Imana. Imana yashyizeho amategeko, ni gute wayibwira ko iyishe? Agaragaje ko areshya n'Imana yashyizeho ayo mategeko.
mu gihe cy'irema ry'isi nubwo Imana batubwira ko yaruhutse ku munsi wa karindwi ariko iremwa ryarakomeje araho Yesu atubwira ati nk'uko data akora nanjye ndakora ntabwo yahagaze gukora Yesu Kristo rero afite ububasha bwo gukora igihe cyose yewe no ku isabato kuko yazanye iremwa rishya ibyo Dawudi yakoze ikindi kigeranyo twabonamo ibyo Dawudi yakoze ku mugati Yesu Kristo we kuko amurenze abikoze ku ngano za ngano zizagenda zikanikwa zigahurwa zikazageraho zizavamo ifu zigakorwamo umugati yerekanye ko we afite ububasha burenze ubwa Dawudi we ibyo yakoze ku mugati we abikoze ku ngano ariko bagerageza gushishoza yafashe uwo mugati arawurya nuko awuhereza n'ingabo ze bijya gusa n'ibyo Yesu yakoze ku wa kane mutagatifu sibyo ra yafashe umugati arawumanyura arawuhereza ikibura kwa Dawudi nuko nta sengesho yabanje kuvuga nuko kumanyura ntabwo dusangamo barasa rero muri ivanjiri Yesu Kristo kuvuga gutanga urwo rugero rwa Dawudi arasa n'uwerekana ko yaje ari mwene Dawudi ariko ari umwana w'Imana azanye rero sabato nshya sabato tuzi twebwe nk'abakristu nk'abemera Kristo ko yasimbuwe n'uwa mbere wa sabato ku cyumweru ni sabato ishingiye ku neza y'Imana idashingiye ku itegeko ariko tubihuje n'ubuzima bwacu bwa buri munsi noneho tuvuye muri ibyo bisobanuro ivanjiri yagombye kutwereka uburyo rimwe na rimwe twishingikiriza amategeko twibwira ko dukora neza tukaba twagirira abandi nabi twibwira ko turi gukora neza nyamara dugusha ni ukwitonda rero umuntu akabanza agashishoza ikindi tujye twirinda guca imanza tutabanje gushungura bihagije ibyo tuvuga tugiye guca imanza ku bintu byinshi twigira abasesenguzi mu bintu rimwe na rimwe tutanazi neza twakumva inkuru tugatangira kwigira abasesenguzi tujye tubyitondera dukomeze rero twiragize mutagatifu Gerigori kirangirire tunazirikana nk'uko natangiye mbivuga ko tugomba guharanira kwamamaza inkuru nziza ya Yesu Kristo kanayivunikira nk'uko twayibonye mu isomo rya mbere Pawulo twumvise atubwira imiruho yanyuzemo yose atubwira ati turakubitwa tukabyemera dufite inyota twambaye ubusa turicwa n'inzara ese ujye gira ubutwari koko bwo gukorera Yesu Kristo nubwo bwose wahura n'izo ngorane zose ariko ugashinyiriza ukagumya ukamukorera ese iyo bagutoteje ntabwo bazagutoteza nk'uko byagenze igihe cya Pawulo ariko iyo baguca intege ese uzindutse ujya he ese kuki wirwa ujya mu byo by'imiryango remezo ni ibiki ese urabyakira ukagerageza kubitura Yesu Kristo ugakomeza gushimishwa Pawulo atwereka ko ibyo byose ahubwo abikuramo ibyishimo ukagerageza gushimishwa n'uko urimo uzwa amahoro utotezwa uzira ivanjiri ya Yesu Kristo bidusaba rero kwisunga abo batubanjirije babiduhayemo urugero yaba uyu Pawulo n'intumwa ubwe yaba na mutagatifu Gerigori twizihije nyagasani Yesu n'abantu na